Ikiganiro cya Yago ndakireba cyose, ariko numva yavuzemo amazina menshi, harimo Sabe, harimo M Irene, harimo abitwa ba Rocky, harimo abo ba Jihad, harimo ba DJ Brian na Jihad bigeze gukurikiranwaho nabo icyaha cyo amategeko arahari arabagarura. Yego, iki kibazo cya Yago na Godfather na Jihad n'abandi bantu bari hamwe budutsiko, hari ukuntu bagiye birema mu dutsiko tumwe dushyigikira abandi, byatangiye tubona nka showbiz nk'ukundi, nk'uko showbiz ziriho, ariko tuza kubona ko biri kugenda bifata indi ntera, aho batangiye kuzanamo amagambo ubona aganisha ku byaha, aganisha ukura amacakubiri, aganisha ku ngengabitekerezo. Yago yarahamagawe arabazwa, Yago yongera gushyira video hanze, video yarimo amagambo wumva arimo amacakubiri, aganisha ku macakubiri n'ivangura. Arabazwa, arakurikiranwa. Muri cya gihe rero ibimenyetso byegeranywaga nibwo twagiye kumva, twumva nawe aravuze ngo yarahunze. Yago ahunze rero yaragikurikiranwa cyangwa iperereza ku byo kuri ibyo ngibyo ryari ryararangiye? Ahunze yaragikurikiranwa, nibyo, kuko abonye ko atangiye kubazwa ku byaha biremereye habiriya by'ivangura, yavuze yahise agenda. Dr. Yago yarakurikiranwa ibihe byaha cyangwa aracyakurikiranwa ibihe byaha? Yago ariko nawe aravuga ati ngewe mpunze agatsiko k'abantu bankoreye iyicarubozo mu gihe cy'imyaka ine. Ni nk'uko nawe afite akandi gatsiko, nta kujya wumva avuga ngo big energy. Tariki 14 mu kwezi kwa gatatu umwaka w'ibihumbi 2022 twakira ikirego cya Nyarwaya Innocent, ariwe Yago arega uzabakiriho Cyprien ariwe Jihad. Niba wumva uri victime w'ikibazo runaka, ariko ngo yagiye ataka nimwamwumva gutaka ni kumwe bajya kuri social media, urese ubutaka. Niba yarabegereye Yago, ntabwo mwabonaga ko ibi bintu mushobora kuba mwabishakira igaruriro, kuko ndetse no bijyanye no kugenza icyaha mushobora no gukumira ko ibikorwa runaka bishobora kuba byageza mu cyaha? Yego, hari urundi rutonde ejo ndakurikiranye ikiganiro cya Yago ndakireba cyose, ariko numva yavuzemo amazina menshi, harimo Sabe, harimo M Irene, harimo abitwa ba Rocky, harimo abo ba Jihad, harimo ba DJ Brian na Jihad bigeze gukurikiranwaho nabo icyaha cyo amategeko arahari arabagarura. Yego, hari abo muragarura? Urugero naguhaye ni nk'abo ngabo bakurikiranwa ibyo byabo. Yago, yego, hano ubwo iperereza ryahagaze birakomeza. Hanyuma Yago ati narahunze, muramugarura cyangwa ikirego murakeka? Umuntu wese uzi ko yari postinze cyangwa yakwirakwije amafuti yavuzwe na Yago, amafoto y'urukozasoni, ndabasaba ko mubisiba. Guhera uyu munsi n'uwakoze ikiganiro avuga kuri Yago agikureho, uwari postinze amafuti yavuze ayakureho, nutayakuraho mu minsi mike urakurikirana, uraza gukurikirana, utayakuraho araza gukurikirana. Ariko Dr. aho ntabwo byumvikana, ni gute umuntu avuga ngo abantu bangenzeho imyaka ine, nge ukanziza ko naje kuvuga ko ibyo bintu nanjye nari mbizi? Ntabwo Yago naza atanga ikirego cy'abamugenzeho. Sinshobora kuvuga nti muri industry nanjye nabaye umuhanzi, ndabizi birimo ibyo by'amarozi, ibyo by'amashyari, nk'uko Yago yabivugaga. Ntabwo kare n'ijabo.